Mwese mwese mutega matwi umuruda uhagarariye ruda mu majyepfo ya Sudani no muri Uganda Kampala bityo rero ka tumutege yombi twumve uko agiye kutuvugisha ibyo ashaka kutuvugisha ashaka ijambo muri headquarters z'abaruda uhagarariye urubyiruko muri ibyo bihugu byombi. Turi muri mutiyo turi mubere bagumu ekuza mabanga tsiri kozombi abadagirina alabika aligwero bayagire senga agisibye naye kwezi di network inzo kubanga yetaliko naye wari mula mutetaina songa kai bana bazonga ngamba kamvinge konja mukuya sawa sawa njamubulira mubere bagumumu mukombe kupase yo cha kare kare ngaja ngaloda kuvira komba buze komuntu ndoda tukeni jana tukukua waji sitara message tutumiye abantu abagendo mulaba tegerezaho umwanya muto turabatumye bagiye kumureba aho ari ruguru mu rugo.